Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kwa gatandatu tariki ya 17 ukwezi kwa 7 2021. Turayimbaza abatagatifu Marceline, Generosa, Charlotte, Vestina na Donata. Abizihiza bazina babo mbifurije umunsi mwiza. Buri wa gatandatu kandi ni umunsi w'umwihariko twahariye Bikira Mariya umubyeyi wacu. Adusabire cyane cyane we wasuye u Rwanda, yongera sura u Rwanda, adutabarize ijuru kugira ngo iki cyorezo 19 kivanweho kubera imbaraga z'Imana, dore ko nta n'izindi mbaraga zisigaye zo kukirwanya usibye za Nyagasani. Tumwisunge rero kandi akunda u Rwanda byahebuje, ariko anakunda ababaye bose akabasabira. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'Imukamisiri umutwa 12 umurongo wa 37 kugeza kuri 42. Muri iyo minsi Abayisraheli bahaguruka i Ramusesi berekeza i Sukoti, bagenda ari abagabo nk'ibihumbi 600 utabariyemo abagore n'abana. Byongeye hari ikivange cy'abantu b'impunzi baturutse hirya no hino, bazamukara nabo hamwe n'amashyo yabo menshi y'intama n'inka. Icyanga cy'imigati bari bavanye mu Misiri baracyotsa kivamo udusheshe tw'imigati idasembuye, kuko cyari kitaraganya gututumba igihe birukanwaga mu Misiri huti. Bagiye ubudatindiganya ndetse badateguye n'impamba. Abayisraheli bamaze imyaka 450 mu Misiri. Iyo myaka imaze gushira, kuri uwo munsi nyine imbaga y'Uhoraho yose isohoka mu gihugu cya Misiri. Ryabaye ijoro ryo gutaramira Uhoraho igihe abavanye mu Misiri. Kuva bwo iryo joro nyine Abayisraheli barigenera Uhoraho, maze buri mwaka bakarikoramo igitaramo uko ibihe bigenda bisimburana. Ibintu bitatu byamfashije muri iri somo. Icya mbere ni uko Imana igendana n'abayo. Ushobora kuba mu bibazo imyaka n'imyaniko. Dore Abayisraheli ngo bamaze imyaka 450 mu Misiri mu bucakara. Muvandimwe, wenda nawe hari imyaka myinshi wumva umaze mu bibazo by'urudaca. Umaze igihe unibaza utari ko ibi bizarangira ryari. Ariko nayo mbwire ngo nta kitagira iherezo. Uhoraho agendana n'umuryango we. Uhoraho agendana n'abamukunda. Uko byagenda kose, suko Imana yibagiwe ikibazo cyawe, ahubwo nuko igihe cyo kugusubiza kitaragira. Ntuzareka Imana yawe ngo warambuye gutegereza isaha yayo. Icya kabiri nzirikana ni ubudahemuka bw'Imana. Ukuntu Imana muri byose ariyo itera intambwe ya mbere iza kudushaka. Mwibuke ko Imana yagiye kubonekera munsi kawongera ngo nabonye amagorwa y'umuryango wanjye. Nabonye Abayisraheli hari nabo bitari bigize icyo bitwaye kwigumira mu Misiri. Twibuke ko Misiri ari ahantu h'ubucakara. Nkuko hari n'abantu muri iyi si bari aho badasenga bumva nta n'icyo bibatwaye, kuba batabana na Yesu, kuba batabana n'Imana, kuba badasenga bakumva ntacyo bibatwaye. Hari n'abantu ujya kubwira uti nyamuneka uzaza usenge, dore inyigisho, dore iki, ati se hari icyo mbuze? Ukagira ngo abasenga nuko hari icyo babuze. Hari abantu n'ubu bari mu Misiri. Muvandimwe, ni Misiri yawe ni iyihe uyu munsi wanze kuvamo? Kuko hari abantu bari mu bucakara ariko banashaka kugumayo. Imana iduhe natwe kwambuka kugira ngo tuve mu Misiri, tuve mu bucakara, tuve mu mwijima, tugana urumuri. Icya gatatu nuko Abayisraheli batazibagirwa iyi neza y'Imana. Ngo ndetse ngo iryo joro Abayisraheli barigeneye Uhoraho. Muvandimwe, reka nanjye ngusabe ntuzibagirwe wa munsi cyangwa se rya joro cyangwa se ha hantu Nyagasani yagukuye, ntuzabyibagirwe. Hari igihe Imana yagutabaye
uravuga uti nubwo nasenga ariko hano ni nyagasano bikoze burya iyo uganiriye n'abantu bose cyangwa benshi usanga bemera hari ukubwira ati ngewe ndasenga ariko si ngombwa kwirirwa njya mu kiriziya hari ukubwira ati ngewe ndasenga ariko si nk'uko mbigaragaza hari n'imyanya abantu bajyamo ngo ntibagaragaze ko bemera imana ariko ibyo aribyo byose hari umuntu uri hejuru ariyo mana twebwe niko tuyita ibyo byose hari cyiza wabonye mu buzima bwawe utavuga ngo wakorewe n'umuntu oya rero ibyo ntuzabyibagirwe kandi mu byukuri icyo ni kimenyetse imana ibiguhaye kugira ngo wemere kugira ngo uve kwizima kugira ngo ugihoro wibuke neza yayo nta kintu cyiza nabonye nko kwibuka ineza Imana yakugiriye iyo wibuka ineza Imana yakugiriye uri giuhorana imbaraga zo kuyisingiza ibihe rero turimo ni ibihe bikomeye ni ibihe bishobora kutwibagiza ibyo byiza by'Imana ni ibihe by'amaganya abantu benshi barababaye bamwe barakennye abandi bararwaje abandi bararwaye abandi barihebye abandi bavuye ku mirimo yabo abandi nta cyerekezo cy'ubuzima bafite tumaze iminsi twumva abantu badafite icyerekezo cy'ubuzima bamwe bagahitamo no kwiyambura ubuzima cyangwa bakaba barimo babitekereza muvandimwe ubuzima bwawe buhenyagasani kandi uramenye ntuzabuhutaze ntuzahutaze ubuzima bwawe ariko ntuzahutaze n'ubuzima bw'abandi iyi minsi turimo rero ni iminsi ikomeye ariko niba uri umukirisitu ni n'iminsi yo kugaragaza amizero ufite muri nyagasani uramenye mu byo wakora byose ntuzibagirwe uhoraho turazirikana zaburi ijana na 35 kuko urukundo rwe ruhoraho iteka nibyo urukundo rwe ruhoraho iteka mu bigeragezo ruba ruhari mu ngorane ruba ruhari mu ndwara ruba ruhari urukundo rwe ruba ruhari igihe cyose nubwo ahura n'umuntu akaguhemukira ntazakwibagize ko urukundo rw'Imana ruhoraho iteka ryose Ivanjiri ntagatifu turayisanga muri Matayo umutwa 12 umurongo wa 14 kugeza kuri 21 muri icyo gihe abafarizayi basohotse bajya inama yo gushaka uko bitisha Yezu buri gihe hari abantu baba bahimba inabi hari abantu bagize nabi ariko mu byukuri batanayireka abafarizayi nabo Yezu yabatwaye iki? Yezu yabagize ate? Yezu hari ikintu kibi yabakoreye ariko barimo baragi inama yo gushaka uko bicisha Yezu. Hari abantu bakora inama z'ubugira nabi. Hari abantu bakora inama zo gusenya. Hari abantu bakora inama zo kugambanira abavandimwe. Hari abantu bakora inama cyangwa se barara bashaka bazabafasha mu migambi mibi muvandimwe nihagira umuntu gusaba inkunga mu mugambi mubi uramenye ntuzayitange nihagira umuntu kugisha inama yo kugira nabi uramenye uzamubwire ko utari kumwe nawe hahirwa umuntu utagenda mu nama y'ababi ntiyicare n'abanyabyaha ntafatanye n'abaneguranye bavandimwe Uyu munsi wa none turacyarimo abafarizayi bashaka kwicisha Yezu mu bavandimwe Yezu ngo abimenye avaho hantu iki kintu cyanshimishije kuko Yezu yarafite imbaraga twibuke aho yavuye twibuke uwamutumye yarafite imbaraga zo gushishikesha abafarizayi kubw'imbaraga afite ariko siza akoresha Hago Yezu ajya hutaza oya ahubwo arahunga yiviraho hantu hanyuma bamukeneye baramukurikira arabakiza bose hari giye twanga umukiro Yezu akaduhunga akajya handi bashobora kumwumva kandi ngo arabihanangiriza ngo boye kumwamamaza igihe cye ntikiragera niyo mpamvu abwira abamukurikira ati si ngombwa ko munyamamaza kandi nta nubwo nabikeneye
natwe hari igihe tugira igishuko cyo kwiyamamaza muri iki gihe bwo birakabije abantu bariyamamaza abantu bikorera publicite abantu bagaragaza ibyo bakora n'ibyo badakora n'ibyo bazakora nyamara wareba ugasanga muri ibyo byose bavuga na nakimwe bakora kora ndebe irutavuga numve kora ibikorwa byawe bizakuvuge Yezu rero icyo yifuza nuko bamamaza urukundo rw'Imana hanyuma kumwamamaza sibyo arambirijeho ngo bityo huzuzwe ibyavuzwe n'umuhanuzi Izayi ngo dore umugaragu wanjye nitoreye inkora mutima yanjye natonesheje rwose nzamushyiraho roho wanjye nawe azamenyesha abanyamahanga ukuri ntazatongana ntazasakuza nta nuzumva ijwi rye mu makoraniro ntavuna urubingo rwarabiranye ntazimye ifumba icyaka azakomeza ukuri kuzarinde gutsinda abanyamahanga bazizera izina rye bavandimwe icyo nabonye mu buzima nuko ukuri kuratsinda wenda kuratinda bamwe bakagira bakagira ngo byararangiye ariko ntibijya birangira ku mana ntibijya birangira ku kuri kwayo ntibijya birangira ku bikorwa by'indahangarwa by'Imana wenda abantu bazagira ngo Imana yarabyibagiwe wenda abantu bazahenyura Imana banayisuzugure wenda abantu bazabona Imana itabahannye bagire ngo ntiyabibonye ariko ukuri kw'Imana kuratsinda nyagasani rero agwe kwizera izina rye uramenye ntunangire umutima wawe ejo nyagasana tagira iwawe ukanga kumwakira kigira mu banyamahanga muvandimwe kingura umukiza wawe aza gukize akwiyereke agusendereze umugisha we kandi awuhe nabawe bose urakabaho